Inka y'amahembe yera bakayita iy'amazimbi ku mugongo bakayita rusengamihi. Simugomwa rero ye nayiba mu bambara rw'ikidederi ikaba mu beza ruhimbi. Ye mugore mwiza nukarara mu gicaniro cyiza ntugasiba ivumba ye muri tahinga ntugasiba imyugariro. Ndavuga inka rero ye, ndavuga inka y'intatirabaga uwayitunze bamunena bamukumuje Bina tuzishora maribara namwe muzishora mageragera mwangerimo nayicukize barayihamagara ikitaba n'ingoga inzira kutwe gatwana nibwo ruhande nkunda rugamba imboneza myambi ya ruhiza agenda imambika bigoti y'amahoro ari muherere na muganza bayihongera amariza n'igindi y'ikirenga nirangwa mu bigega n'ingeri y'ingeri burya n'inyurwana n'ingundira buriri yihaza ipfukira abataramyi nikuririza inkuru nimuremure nizingera mu cyamuri zikiwe n'ingezi neza wewe n'ingirakamaro inama bikamirwa byiboneka biraniza umuhondo na mwene muhizi yahuye niyo nta ngombwa ibyo yari afite bifashe hano si ukwikanga ahubwo ni ubwuzu bwa musa impundu ziba urusagirane barayihamagara rwese ku manywa y'inkungu intwari ziciye ahagaragara rwanyamukeba waruzimizambuga imana y'inkingamubiri muri zo yagiye kwirema ibanze guhereka burundu ibanza ruza guhumeka narubura mu nda naruse barayihamagara iki rwese ku dawe mubyeyi mwiza barusha kuzivuga mukaturusha kwimana amashyi ngayo nguko urumva cyane data numva mvuga amazina ye kugira ngo nayagengera n'urw'igikundiro rwase na nyina rwose bitabye imbamba y'imbaraga mbanza urugamba urugomo kagira ibyo utanga n'ibyo usigaza yakira rero nkuyu maze nawe urera muri uru ruhanga urakagira ibyo utanga n'ibyo usigaza mu izina ryanjye rwitwa gahorana amata ku ruhimbi muri imfura cyane murakoze cyane mubyeyi. Ibitugu byanjye biheka imbyeyi reka kirangamuze kubwirira wa mwari mwiza aze kuza kuntwaza muri imfura cyane. Tata mubyeyi mwiza ramba mu nka no mu ngabo ziba izajya mu Rwanda zikaba izajya mu rwuri ikorera kuri iyi nkoni nisubirire mu rwuri kandi ukikoraho ndihana dawe ntabwo nzongera konesha no gucukura ibijumba bya rubanda. Uri imfura cyane urakoze mubyeyi. Ubwo umpaye utu ngutu umpaye n'ikaze ku meza yawe reka nihe n'akagaka biraza kwivangavangira mu nda ntibigore. Urabona ko imaze kugwira murambwirira wa mwari mwiza aze kuza kutumaza ntawumurira no muri uru ruhando rw'umugisha mperukaga kurukoramo mbatizwa none ongera urakoze mubyeyi. Maze rero kandi munkundire babyeyi beza duhuze ibiganza dushimire abasaza beza bazi guhuza imisango murakoze murakagira. Maze kandi munkundire duhuze ibiganza twakira undi mutahira.